Azavuga gute se? Uwiragiye, Uwiragiye! Karame mama. Mama, twamahera, ntabwo ndi nyoko n'undi munsi. Ubundi muri no stress mu Rwanda igira ibikoresho byiza kandi ewana biri ku gihe. Aka kanya umwana avuye hano dusize ku meza, akaba agarutse akaba dusanze ku meza, nibyo biciye nk'amabere. Mama, njye mbamo n'Uwiragiye ntazi ibyiwe. Ariko papa ari guhora umbeshya, uretse ibyo ndaza kubyigaho. Kakara karamizwe inkoni. Reka nkubwire sha, noneho za nkumi nizitarwara urukebe imbwa imbere tagisi. Umva se mwana, ngangira inama, kuko nkunda umugabo wanjye kandi nawe arankunda, ariko ikigeragezo mfite ni uriya mukubitwa n'inkuba ngo ni Uwiragiye. Gucyaha uko ntabwo ari ugucyaha umwana, ni ukurindagiza umwana no kumutora. Ni n'abandi koza ibyombo. Ariko kado, wagiye wihangana ukazinduka kuko ureba isaha uteguriye ameza. Uwiragiye, igihe wahereye fura ntabwo urangiza, uretse nze kubereka. Mana, nta nubwo ajya arambirwa ibintu ankorera. Neza neza, ahubwo wagira ngo wari waragiye mu mahanga, ukuntu usigaye usa noneho shamana we. Ko ntari numva se ucyaha abahungu bawe nuko badakosa? Ubwo se mwana, arinda gutesha umutwe wakwishana mu nzira. Uwiragiye si umwana wa nyoko. Kizi ko wangisenjije ikibazo mbase ni Manuel. Ubona siko igihe aba yahereye, ubona iyo aharantuka rero ukagira ngo ndaza guhangana nawe. Ushyitse gusa ubu hari hakongotse, ahubwo ubu ndimo ndibaza ni ntaha ko biri bugende. Urambeshya, nta kindi gitumye wicara hano wigunze atari mukakarangwa amafaranga. Ariko Uwiragiye, uri muzima cyangwa warasaze? Ugira amatwi cyangwa nayo wumva? Ibyo se byari uko ni ibiki kandi? Ubwo ubwo gutuma umwana ni ikibazo. Yewe mwana, ni ikibazo. Naho mama Marine, sinzi impamvu buri gihe uhora unyereka ngo ikibasumba, ngo Jane, ngo Charlotte, ariko sinzi.